Turabasuhuje nshuti bakunzi ba Jacob Market. Nkuko bisanzwe, iyi ni kampani yanyu icuruza amazu, ibibanza, amasambu, amashamba, imodoka n'ibindi bitandukanye. So tubahaye ikaze muri iki kiganiro tugiye kugirana, kandi turizera yuko muraza kunyurwa, ibintu bikagenda neza cyane. Tugiye kubereka imari igurishwa amafaranga make cyane mu mujyi wa Kigali, Akarere ka Kicukiro, Umurenge wa Gahanga. Ni imari ishyushye ndetse cyane. Urabona ko ari imiryango 1, 2, 3, 4, 5, imiryango igera muri 5 yose y'ubucuruzi, kandi hafite na pariseri nini cyane igera mu buso 480. Urumva rero ni hanini, aho hose harimo nkuko muhabona, kandi hakora ku muhanda. Ni mashyushye kandi cyane, aho hose harimo muriho mubona, byose ni ikibanza cyayo. Ikibanza cyaho rwose urabona ko mu kibanza harimo n'amazi ya robine, dore ngaya amazi. Ubona ko ibintu ari fresh, amazi arimo mu kibanza indani. Iki cyose ni ikibanza uko mukireba gutya, n'aka kazu karimo, hanyuma ugakomeza n'iriya miryango y'ubucuruzi irimo. Urabona ko ni ahantu hanini kandi hafite na pariseri, n'aha hose harimo wazahabyaza umusaruro mu buryo ushaka. Turabakunda, niyo mpamvu tubagezaho ibyiza buri munsi. Iyi ni Jacob Market mu Karere ka Kicukiro, Umurenge wa Gahanga. Rero iyi mari irashaka amafaranga make cyane rwose, miliyoni 18 ziri negotiable, baragabanya kuko bakeneye amafaranga byahatari. Ahangaha bitewe n'uburyo ari hafi na kaburimbo, bitewe n'uburyo ari mu mujyi wa Kigali, ahangaha na miliyoni 25 bazibona. Ariko ntago rwose ariyo dukeneye amafaranga make ashoboka. Dukeneye amafaranga make ashoboka rwose, make ashoboka. Miliyoni 18 negotiable. Mu by'ukuri murabona ko ari ahantu heza, hakora ku muhanda, imodoka irinjira, kandi ni hanini. Nababwiye ngo hafite ubuso 480, kandi afite icyangombwa no guhitamo kuramitasiyo. Hanyuma urabona ko ari imiryango myinshi wabyaza umusaruro mu buryo bwinshi butandukanye, kandi hafite na pariseri, yose ni pariseri. Urabona ko ari hanini bihagije. Iyi ni imari ishyushye 100%. So iri na hafi ya kaburimbo, Kigali Kicukiro Igahanga. Ni na hafi ya kaburimbo rwose, urabona ko iyo uhagaze mu rugo uba ureba kaburimbo. Ngira ngo kaburimbo ngiyi muriho murayibona, ni muri metero nkeya cyane, metero 100, 150 rwose uba ugeze kuri kaburimbo. Ni hafi cyane, urabona ko kaburimbo uba uyireba iruhande rwawe. Ikindi cya kabiri, iyi mari ikora ku muhanda n'ubundi uhita ukugeza hano kuri kaburimbo. Hari umuhanda wanyuramo n'imodoka ukaza ukagera ahangaha, kandi afite parise nini cyane. Ano mazu ushobora kuyavugurura cyangwa se ugashyiramo n'andi mazu. Urabona ko ni hanini cyane, afite ikibanza kinini cyane. Ngira ngo murabona ko iyi ngiyi ni imari ishyushye. Ngira ngo murabona ko ari muri karitsiye nziza, urabona ko ari umuhanda mwiza kandi munini, urabona ko ibintu ni fresh. Uyu muhanda uhita ukugeza hano kuri kaburimbo neza, urabona ko ibintu niba neza kabisa.
murabibona rwose kari kuri kaburimbo neza, imari kuri kaburimbo pe ni hafi neza na kaburimbo, kandi iri muri komeresiyare ibaruriye mu bucuruzi, n'ubundi ni imiryango y'ubucuruzi irimo kuri master plan baragaragaza ko n'ubundi hagiteganirijwe ubucuruzi. Urumva ko rwose ibintu ni fresh hano, ushobora kuhabyaza umusaruro ushaka kwigurira imari ya byungura yakungura amafaranga menshi cyane. Iyi mari waza kabisa tukumvikana tukayigura amafaranga make ashoboka, kubera yuko nyirayo arayashaka byihutirwa. Ayo wazana yose ndibaza utayasubizayo kuko akeneye amafaranga byatari. Baze nawe avuye kuri 25 ageze kuri 18. Urumva rero uyu muntu afite gahunda rwose yo kugurisha byihutirwa. Munitaya rero yihute, iyi boro ntimucike. Kigali, Kicukiro, Gahanga. Iyi ni Jacob Market mu mujyi wa Kigali.